hari ikintu kimwe waruvuze mu kanya reka dukore comparison noneho ndacyajya cyane kuri muzika ya by'umwihariko igihe wakoraga muzika arimo ziriya zose tuzi twamenye mu myaka ya kera yashize n'igihe watangiye gukora uyu muziki usanzwe urimo Afrofusion inyungu zirangana gute wabonye inyungu mu byinjiraga muri visibility ubitandukaniro ruraribona yeranyije ubutandukaniro ririmo kubera ko icya mbere uyu muziki ufite identity hari abantu benshi bawukunda cyane cyane usohotse no mu Rwanda ni umuziki wawe n'isoko ni umuziki hanze kuko umunyamahanga iyo ashaka kumva muziki ntabwo abashaka kumva ibintu bisa nk'iby'iwabo abashaka kumva ibintu bitandukanye n'ibyo amenyereye kugira ngo kuko abikunde kuko ibyo niwe ngiye gukora modern nkakora nk'ibimeze nk'ibyo umunyamerika akazi kandi ntari ugushore kubikora nk'uko yabikora ntabwo mbese bimwattracting noneho icyo naje kubona nuko ntangiye gukora iyo music natangiye kubona isoko ryo hanze kurushaho nibwo natangiye guhamagara mu festival atandukanye ariko imbogamizi navuga zibamo nanone kuri uwo muziki nuko mu Rwanda abantu benshi nubwo batari baba open kuri wo dukunze cyane cyane ibintu bidunda cyane cyane biturutse hirya no hino ntabwo mbese uyu most trend ni Nigeria urabibona nyine so rero ntabwo biba byoroshye ko mu Rwanda uwo muziki wemerge ngo ugira hagaragara ariko hanze ufite potential cyane urebye kugeza uyu munsi riza urumuhanzi kazi w'umukobwa w'umunyarwanda ukora muzika ari ugakora na theatre ujya wandika indirimbo nyinshi wandikira ama theatre iyo nayibona ari nka soft y'ubuhanzi nayo wagakwiye kuba arazamuye cyangwa kuririmba nibyo yabonye byawe gutunga cyane nabivuga ko bigenda hand in hand kuko byose nagiye mbikorera hamwe kuva nkiri no muri kaminuza nagiye nkorana n'amatrupe menshi ya theatre kajya nyandikira indirimbo nagiye nkorana n'amashirika mu bikorwa bitandukanye yaba ibyabaye ku rwego rw'igihugu cyane cyane nko ku gikorwa cyo kwibuka handika indirimbo zigaherekeza umukino so ni ikintu rero navuga ko nkikora ku Rwanda research kuko bigenda hand in hand nkora music yanjye Riza uremeza ijana ku ijana ko umuziki ushobora gutunga hano mu Rwanda nk'umukobwa wakora muzika kugutunga ariko kazi ukora gusa kubyemeza biragoye ku munsi ntabwo cyo cyonyine nkora ndi kubeshya abanyumva ariko nzi ko hari ababikora bikabatunga gusa ntabwo biba byoroshye ni ikibona kigoye cyane umuhanzi w'umunyarwanda cyane cyane w'umukobwa niwe turi kuganira aho tutaranagira no kuba umukobwa no kumuhanzi usanzwe w'umunyarwanda uri mu Rwanda ntabwo byoroshye ko bigutunga kubera yuko hari imbogamizi zitari nkeya abantu ntabwo barumva ko umuziki ugomba kugurwa abantu benshi bumva ko umuziki agomba kugukonsoma batawishyuye ni iki byagiye bigaragara muri initiative nyinshi zagiye zitangizwa abantu bashaka ko umuziki wishyurwa byajya kuri radiyo ikwindirimba icuranzwe umuntu akishyurwa ariko ubona ko abantu bamwe baracyafite imyumvire nyine yuko bitagakwiye kugenda gutyo none twagaruka ku mwana w'umukobwa rero umwana w'umukobwa we ashobora kugira imbogamizi zitandukanye nubwo wenda nge ntabigira nabyishyiraho personnel kuko ntabwo nigeze mpura n'imbogamizi nyinshi nk'umukobwa kuko deja family yanjye yari nshyigikiye kuva ntagitatangira music kandi akenshi bikunda gupfira aho ngaho abana b'abakobwa kenshi ntabwo bapfa guhabwa uruhushya cyangwa se kwemererwa kuririmba bakavuga bati ni ibintu bigiye gutuma ujya mu burara ni ibintu bigiye gutuma uta ibara n'iki donc ntibabyumve ko ari ibintu bashyigikira so rero ku ruhande rwanjye ho mbona ko nagize umugisha wo kuba mfite family supporting ariko sinakirengagiza ko hari abandi b'abana b'abakobwa bitoroheye nyine kuba bazamuka cyane cyane ko ibitaramo byandukanye bikunze kuba mu masaha ya nijoro umwana w'umukobwa avuga ati nijoro bigiye ntabwo dushaka kuzajya urara amajoro muri studio akenshi abaproducer igihe baguha na rendez-vous yo kujya gukora nijoro urabizi amajoro atandukanye abantu barara muri za studio ubwo rero navuga muri bake ko nyine umwana w'umukobwa bihamworoheye kubera impamvu zitandukanye za societe na norms abantu baba bagenderaho reka mbabwiwe ko mukuri iki kiganiro Showbiz Today nitwa Mike Karangwa ndi kumwe na Liza Kamikazi turi kuganira ku bijyanye twaganiriye dutangira kuri muzika y'umwihariko nuko yitangiye none turi kureba uburyo umwana w'umukobwa yitwara muri muzika nyarwanda nuko abayeho muri muzika nyarwanda experience ahura nazo yewe n'ibibazo ahurira nabyo muri no ruganda rwa muzika mu kanya mu gice cya kabiri turaza kuganira none kureba ese umwana w'umukobwa niki yakora kugira ngo arenge imbogamizi ahura nazo hano muri muzika mu Rwanda turanagaruka n'ubundi ku ndirimbo yariza imaze gushyira hanze na muzika ye muri rusange n'icyo ateganya gukora mu gihe kizaza hanyuma mu mwoherereza ubutumwa n'icyumva wifuza kubaza Liza ese ubona gute umuziki w'abakobwa mu